Nanjye rero ngiye kujya mu kazi, ariko muri iyi minsi ndabona ufite imyitwarire mibi. Reba nk'ubu waraye utashye bwije, utaha wasinze. Kubera banjye bari banjyanye ahantu, none hari habaye ibirungo by'amabidi n'iki. Rero twari twagiye tutera tugwa mu yoga nyine n'iki. Rero izagara nyine nahagije, ariko nta birenze. Mbese iyo kubizi dusanzwe naha nijoro se? Ntutaha nijoro, ariko mfite amakuru y'uko hari umukobwa wateye inda. Yewe! None ko ngiye kugenda, uzasigara witwara nabi, guhindura imyitwarire ukitwara neza. Nzagenda ejo, ariko nzamara amezi 3. Witware neza mwana, dore nakubyaye ubundi utazantera agahinda nkasaza nabi. Uzagenda ejo mbere? Mbese ubu Nzagenda. Uzamara amezi angahe? 3. Ayayaya! Ibyo kurya birahari, ndagusigira n'amafaranga, uzajya ugura ikindi kintu ushaka, ariko ngusabye kwitwara neza, inzoga uzireke, utazasubira kongera kuza wasinze simpari none. Erega buriya njyewe ntabwo nsanzwe nywa inzoga, buriya ntabwo nkunda inzoga, usibye ko nyine ari ibintu mba nagiyemo nyine bigatuma njya kunywa inzoga, ariko buriya ntabwo nsanzwe nkunda inzoga. Ubu ejo uraje unywe n'itabi, ubwo wize kunywa inzoga usiga kunywa n'itabi. Wa mwana we, reka, dore ishuri ryarakunaniye none ubu winjiye mu nzoga, ubwo uraje ujye utahana n'abakobwa noneho. Amabebi narakatiye, nta by'amabebi ubu ngubu. Amabebi se ni muri rurimi nyabaki witwa ngo iki? Nyine ibyo biri kubwira ngo by'abakobwa nyine ni abakobwa, amabebi nyine ni abakobwa. Niho wigiye uburara nyine ngo amabebi ngo ibiki, ibyo byose wari ubizi ukiga, wari ubizi? Mbese nagira mbe nkawe, nagira nyine tube tuvuge ibintu uri umukecuru, reka genda umwana muto ntukanjange ikiganiro cyawe, sibyo? Ariko nubwo ndi umukecuru nzi ubwenge, nanjye mba ndeba ibyo mukora. Ariko nanjye Ese ndabuze. Imyitwarire yawe mba nkubwira gutyo mbona ko ari myiza. Ntukabwire, sibyo? Ejo, guhera ejo ntabwo uzaba uhari, uzaza nyuma y'amezi 3. Ngiye kamubwira ikintu kimwe, uzasanga inzu ahantu hose, ntabwo uzayanduza, ntabwo igikoropa kubera Nta kintu na kimwe kigomba kubura aha mu rugo. Werari ngiye gusa hano nzaba mpari niryamira. Njye nawe turi babiri tubana aha mu rugo. Nzajya njyana saa 1. Ngomba gusanga izi ntebe zigisa neza, nkasanga isuku ari isuku aha hose. Wewe rwose humura, wowe humura. Apana kuzana abasinzi mu nzu yanjye, nkasanga ibintu mwanjagajaje mwanaze hejuru. Eme muragenda n'abantu. Byanze, ugomba kwitwara neza, wumvise? Ntabwo nshaka kuzasanga utaba mu rugo aha ngaha. Oya, runo rugo nzajya ndubamo, nzajya ndyama saa 1 za nimugoroba, mbyuka saa 1 za mu gitondo ngorope, ese ubu nzabajya neza. Guteka se byagutwara iki? Ngende Byose gutya. uzabaho utarya. Ngende gutya ncane gaze, ntereke isafuriya kirimo mate n'igitoki. Rero mwana wanjye, sigara amahoro kandi ujye wumvira inama za nyuma. Ndabumva, ndakumva, ndumva, kandi rero nzabyitaho cyane rwose. Sha rero aragibwa, ariko ubu ngubu noneho aragira atagaruka. Sha ntabwo mbayeho umwanya naba mbishije mbishijemo ubundi wari ubangamiye. Ubu ngubu ni ukurya umwana undi aziritse, umwe murira muri salo, undi ajya mu cyumba. Rero data we, ibintu bitangaza Imana muri noneho ibi bitangaza kapite kuko mpamagara umwana ahita aza kurugero, ahamagara ndera se ko mfitemo benshi. Katari kugita basi. Alo? Baby, bite? Amakuru? Meze neza? None se waje kundeba ubu ngubu mwana? Oya, Meri ntawe uhari, ndi mu rugo njyenyine. Oya, Meri yagiye man, nta nubwo ateganya kugaruka. Iyi Meri yagiye, ntarebe nyine ngeraho kano kanya. Ndari bikaguhereza amafaranga y'itike, ntarebe tuzi. Sawa sawa. Sha. Kigura. Nakiguheye pe. Sobanura bibiri ariko oya. Ubyihorere. Se. Ahubwo se araza. Yewe. Iminota 30 ishize ataraza nahita apfa pe, kuko ndi kumva ukuntu umeze.